Urubuga rwitwa Ookla mu Cyongereza cyangwa se Gombo mu Gifaransa ntabwo rumenyerewe cyane mu Rwanda, ariko rumaze igihe rutangiye kugaragara ku masoko amwe n'amwe, cyane cyane yo mu mijyi. Ni urubuga ruboneka ku migabane y'isi hafi yose, rukaba rufite ibyiza bitandukanye ruzana ku buzima bw'abantu barukoresha, rwaba rutetse cyangwa se ari rubisi. Guhera ku bantu bifuza guta ibiro ndetse n'abashaka kugira amavangingo menshi, uru rubuga ni ingenzi. Uyu munsi tugiye kugaruka ku byiza bya Ookla cyangwa Gombo. Urubuga Sante Plus ruvuga ko Ookla ari urubuga rukize ku ntungamubiri zitandukanye ndetse na za vitamine, harimo A, vitamine B, vitamine C ndetse na K, n'ubutare bwa magnesium, potassium, calcium, fer, zinc ndetse n'ibyitwa fibre. Umuntu urya uruboga rwa Ookla ku buryo buhoraho ngo bimufasha kugira inzira y'igogora ikora neza, bikanamurinda kugira ibibazo bitandukanye mu mara, harimo no kumurinda kumva agugaye mu nda, kuba yarwara impiswi cyangwa se impatwe n'ibindi bibazo. Ikindi, Ookla ifasha mu kugabanya ibinure bya cholesterol mu mubiri. Imboga za Ookla kandi zifasha ubudahangarwa bw'umubiri gukora neza, zigabanya umuvuduko w'amaraso uri hejuru, zigatuma umutima ugira ubuzima bwiza. Ookla kandi ifasha amaso kugira ubuzima bwiza kuko ikungahaye cyane cyane kuri vitamine A. Izi mboga za Ookla zikungahaye cyane mu byitwa antioxidant ndetse na vitamine A, bituma uruhu rugira ubuzima bwiza, zikanafasha mu komora inguma zoroheje zaba ziri ku ruhu. Kuri urwo rubuga kandi, ibinyamakuru bitandukanye byanditse byinshi bigaruka kuri uru rubuga rwa Ookla, aho bagaragaza ko uburyo bwiza bwo gutegura ari ukuzikatagura zikarara mu mazi, nyuma umuntu akaza kunywa ayo mazi yarayemo Ookla. Impamvu bavuga ko Ookla zifasha mu kugabanya ibiro ni uko nk'iyo wanyweye ayo mazi yararimo izi mbuto za gombo, bikurinda kurya bya hato na hato ukabyuka ahubwo wumva wijuse, bikagufasha kugabanya ibiro mu gihe ubyifuza. Ikindi kandi, izi mboga zifasha umubiri kwisukura. Izi mboga kandi zifasha mu kurwanya kanseri kubera ko zikungahaye cyane ku byitwa antioxidant, zongera uburumbuke, zikanafasha umugore utwite kumera neza kuko zikize cyane ku byitwa folate. Okra kandi zifasha mu kuringaniza isukari mu maraso, zikanakumira indwara ya diyabete. Benshi baziho izi mboga kuba zongera amavangingo. Abahanga bemeza ko ari byo koko. Gukoresha amazi yinitsemo gombo ngo bifasha mu kongera amavangingo abagore, aho iyo umuntu yazikase akaziraza mu mazi akaba ariyo anywa, ngo aba ari umuti ukomeye. Uyu muti utangwaho ubuhamya n'abagore benshi bawukoresheje. Bityo rero nawe niba ufite iki kibazo, izi ni imboga nziza kuri wowe. Kuba harimo ibisukura umubiri bituma iba nziza mu kurwanya no kuvura umunaniro, by'umwihariko ku bakora siporo isaba ingufu nyinshi, koga, gutwara igare, uru ruboga ni rwiza kuri bo. Niba wakoze ukananirwa, kurya gombo cyangwa kunywa amazi irimo bifasha imikaya kuruhuka. Muri gombo harimo adaptogen, izi zikaba zizwiho kurwanya stress mu buryo bunyuranye. Aha zifasha kandi mu kongerera umubiri ingufu, kuwutera kuruhuka no kuwufasha kwibuka. Abahanga banemeza ko gombo zifasha mu gutera akanyabugabo. Nibyo, muri gombo habonekamo zinc, ikaba izwiho gufasha mu kongera ingufu mu gihe cyo gutera akabariro no kongerera intanga umuvuduko mu gihe wifuza gutera inda. Rero niba uzi ko intanga zawe zigenda zomboka, uru ni uruboga rwiza kuri we mugabo ukurikiye iyi video. Gombo ni uruboga ushatse warurya nka salade, wayiteka busosi cyangwa se ukayivanga mu mazi, ushobora no kuyivanga mu nyama. Icyakora uburyo bwiza bwo kuba wafata intungamubiri zose zirimo ni ukuyinywa mu mazi. Nubwo ari nziza ku barwaye diyabete, ariko niba uri gufata umuti uzwi ku izina rya metformin cyangwa Glucophage, ntiwemerewe gukoresha gombo, kuko ubushakashatsi bugaragaza yuko gombo ituma uyu muti umubiri utawukoresha neza. Ariko ku yindi miti ntabwo gombo ibujijwe. Ni uruboga rwiza nawe wakwigurira mu isoko rikwegereye, kandi wanarwiterera mu rugo ukajya urukoresha.